bo hano hantu kumuhareba ni kuhangana haza gutya kazenguruka buso bwa no kuhangana kubera kwa kuno umugunguzi mukingo tukamanuka gutya tukaza kagira hano gutya kuri ino nzu n'umuyenzi niwo bigabanya kayenzi niko kagabanya ino nzu turaza gutya tugakomeza gutya inzirimo nuko imeze niyo kuvugura nyine nkuko mubibona tugakomeza numva ngo ino nzu itandukanywa n'aka gakuta unyuramo gutya kaza ngo kuko hangana nuko hameze tukagarukira ko n'umuyenzi turaza gutya tugakomeza inyuma tukaza gutya nkuko mubibona gutya inzu imbere ni iyi n'akantu karimo k'inyuma nako karimo aha kurije ko n'umuntu arimo aranyereka gutya tukazamuka tudwa tugakomeza agarukira nagaze tugakomeza hirya kwa kiriya giti kiriho insinga z'amashanyarazi reka magere muhare gutya nyinya harashakamo miliyoni 16 ziri negociable nuko hameze viyaho ni iyi